Yes, bakunzi bo ku Mubumbe Official turabashuje. Nk'ibisanzwe twagarutse kuri homemade cyangwa se ibikorerwa mu rugo. Byinshi birahenze ariko biroroshye kubikorera mu rugo. Kuri umunsi wa none rero tugiye kubafasha gukora shampoo. Shimira bamwe bakoze commentaire cyangwa se batweretse reaction ku biganiro byacu kujyanye no gukora isabune y'amazi. Kandi batweretse ko bafite inyota yo kumenya byinshi bitandukanye. Kuri umunsi wa none rero tubazaniye isomo rijyanye no gukora shampoo. Twihuse nta bintu byo gutinda, turashaka kuzadukora ikiganiro mu minota mike cyane ariko tukiga byinshi. Tugiye kureba hamwe ibikoresho nkenerwa kugira ngo dukore shampoo. Kugira ngo dukore shampoo n'ubundi ni ibikoresho nka bya bindi. Tuzakenera ibikoresho, amaproduit cyangwa se ibinyabutabire. Tuzakenera ibikoresho byo kuvangiramo amaproduit. Itandukano riri hano nuko hano hazamo ibintu bya conditioner cyangwa se ibintu bituma umusatsi umera neza, kuko buriya akamaro ka shampoo ni gukuramo imvuvu cyangwa se gukuramo umwanda mu musatsi. Aha rero bituma bidusaba cyane gukora shampoo nziza izana urufuro kandi irimo produits zitandukanye cyangwa se ibinyabutabire bitandukanye bifasha umusatsi kumera neza. Byo twafataga nk'atari ngombwa cyane kongeramo n'isabune, muri shampoo ho bidusaba kubyongeramo n'itegeko ko babyita conditioner cyangwa se ibintu bituma shampoo yacu cyangwa umusatsi wacu cyangwa ikoreshwa ryayo rigenda neza. Rero zimwe muri produits nkenerwa, tuzakenera ungaro ikiro kimwe, dukeneye silifonike ikiro kimwe, dukeneye caustique inusu, ariko ubwo waraguze caustique ya mbere cyangwa se waraguze za ungaro waba waraguriye rimwe, ushobora kugura rimwe produit zo kuri sabune na shampoo. Tuzakenera isukari, tuzakenera papiers indicateurs cyangwa se za mpapuro zidufasha gupima ubusharire, tuzakenera KDC, CMC, tuzakenera conditioner cyangwa se bya birungo byacu twongera muri shampoo kugira ngo imere neza, ifashe neza umusatsi. Harimo igikakarubamba cyo nitegeko, kuko nibuka ko mu isomo ry'ubushize nababwiye ko tugiye gukora shampoo ku kigero cya 80% y'umwimerere. Niyo mpamvu hano hakenerwamo amavuta ya avoka, amavuta ya coconuts mu gihe waba uyafite, ariko ntago ari ngombwa, ukaba ukeneye nanone igikakarubamba. Rero ntago ndi butinde, ibikoresho ni bya bindi n'ubundi nama basabiri n'utwuko tubiri n'ijage y'amazi, no kuba wateguye neza caustique yawe witegura mbere y'isaha imwe kugira ngo uyikoreshe. Ugafata ibiyiko bitatu ukabishyira muri litiro y'amazi. Ikindi nanone ku ruhande ugafata isafuriya yawe ugategura CMC muri litiro y'amazi y'akazuyaze, ugashyiramo n'ubundi ibiyiko bitatu, ubwo ni hafi grama 80. Hanyuma gutegura CMC, ko CMC ntabwo itayivanga amazi y'akazuyaze, ufata CMC ibimeze nk'agafu ukanyanyagiza hejuru y'amazi, warangiza ugapfundikira. Bwa bunyengetera bw'igishyuhe butuma CMC yivanga neza cyane, ikamanuka hasi ikivanga. Mwihanganira ijambo nkunda gukoresha, ibimeze nk'aho ireduka cyangwa se ijya kumera nka ya produit ituruka mu mazuru. Ntashaka kongera kuvuga izina ryayo, ariko niko ibimeze. Dukunda kuvuga ko byivanze ku kigero cyiza cyane, aho CMC igeze igihe cyo gukoreshwa muri amazi y'akazuyaze igihe wapfundikiye neza ku kinyengetera, hanyuma bikivanga. Procedure cyangwa uburyo bwo gukora shampoo ari naho ubwenge buzingiye. Ahangaha mbere ku isabune ho tubanza gufata ibase ya mbere tugashyiramo silifonike n'isukari. Hanyuma kuri wungaro tugafata wungaro n'umunyu mu yindi base, tukayivanga muri wa mujyo dushyiramo amazi make make muri buri base. Biba byiza iyo mukoze sabune muri babe ko n'umuntu umwe nawe yayikora. Icyangombwa no kumenya ko ku isabune uvanga silifonike n'isukari ku ruhande, wungaro n'umunyu mu yindi base, nyuma ukaza kubihuriza hamwe. Aho nabagira inama ko ushobora gufata ya sabune ukayigabanyamo kabiri kugira ngo ukore imwe ya toilette n'indi yo gukoresha ku mubiri cyangwa ku byombo cyangwa se ku bindi bikoresho bitandukanye y'isabune ikenerwa. Rero ntago kuri uyu munsi twateguye kuvuga ku bijyanye n'isabune no kunajya mu mbibutse,
tuzaduhora twibukiranya kugira ngo amasomo yacu akomeze gucengera ku Mwumbi Official. Icyo dukeneye ni ukubigisha kwirobera ifi kurenza uko twabarobera ifi. Rero ntabwo turi butinde, reka twihuta gukora shampoo yacu iri kondishona cyangwa se imeze neza. Bikorwa bite rero? Uzafata ibase ya mbere uvangiremo silifonike n'isukari. Silifonike uzafata miligarama 150 cyangwa se ni miligarama 150 cyangwa se mililitiro 150. Nurangiza upime isukari ingana na garama 150. Nurangiza ubivange neza cyane, ugenda uvanga paka bibyimbye, ugenda ushyiramo amazi make ukoresheje jage. Nyuma y'iminota 2 ukongeramo amazi gutyo ongeramo utuzi duke mpaka bibyimbye bigakomera bikarekura bikazana urufuro. Aho ngaho niho tuvuga ko shampoo silifonike yacu itari gukoreshwa. Nyuma yaho uzafata indi base ushyiremo ungaro n'umunyu. Hanyuma ho ntabwo uzashyiramo amazi, ahubwo uzavangisha ya acide silifonike wateguye imwe yarekuye yabaye amazi. Ntabwo uzashyiramo amazi, uzavangisha acide silifonike. Ugenda usukamo buhoro mpaka silifonike irangiye. Ubwo silifonike nirangira nibwo uzabasha gusukamo amazi yarasigaye. Kugira ngo ibipimo ngiye kubabwira bizangana neza na shampoo dukeneye. Hano tugiye gutegura shampoo ya litiro 15 cyangwa se utujerekani twa litiro tw'amacupa 7 dutanu. Kuna gukoresha utujerekani tw'amacupa 7 dutanu cyangwa se akajerekani ka litiro 5 dutanu. Ubwo ni ukuvuga ngo ubujerekani butanu nibwo uzakoresha kamwe ukoresha muri silifonike mpaka karangiye. Hanyuma nurangiza ya silifonike yari kwiyazanye n'urufuro niyo uzavangisha muri ungaro n'umunyu mu indi base ya kabiri. Nurangiza silifonike irangiye nibwo uzakoresha ya mazi asigaye. Hari uzasoza umaze gukoresha byibuza muri silifonike ushaka kuzakoresha amaka 7, then nyuma ubwa 7 bubiri bundi busigaye bw'amazi uzagongera muri shampoo yawe buhoro kwa kundi bisanzwe ugenda wongeramo amazi buhoro. Kuko uvanga caustic yongeyemo amazi none birabyimba cyane kubigeza kubona shampoo imeze neza. Finally uzarangiza umaze kongeramo amazi angana na litiro 15 izo shampoo dukeneye. Kizaba gisigaye ni cya gice cy'ubwenge mbangira ngo dufatanye kugira ngo udacikwa uzamenye kubipima neza. Uzabigenza gute muri shampoo yacu? Icyambere uzakora ni ukunetraliza silifonike yacu cyangwa se gukuramo ubusharire muri shampoo yacu. Kuko shampoo igomba kugaragaza ubusharire hagati ya 6.5 kugeza kuri 7. Igomba kuri mu gice cya acide ariko kidakabije cyane iyo shampoo nateguye ko dukora. Hanyuma uzagenda usukamo ka caustic gake uvanga nk'iminota 2 ukoresha ka papier indicateur cyangwa se rwa rupapuro rwo gupima ubusharire ushyiremo none urebe ibara rihuye, urebere kuri ya mibare, urebe ahantu shampoo yawe iri. Nubu uri ku ibara risa n'icyatsi cyerurutse, ubwo ni hagati ya 6 na 7 niyo shampoo dukeneye. Uzashyiramo papier indicateur itakiri umutuku cyangwa se ka papuro katakiri umutuku, nurangiza gahinduke mu ibara ry'icyatsi ryerurutse. Nurangiza uzaba ukeneye gushyiramo bya birungo byacu. Uzashyiramo CMC kugira ngo izakomere, uyivange neza cyane mu minota nk'icumi. Ushyiremo impumuro na kureri, ngira ngo kureri ni yindi na akayiko gatonya. Nurangiza kara akayiko uheraho umwana umuti. Nurangiza ushyiremo n'agacupa n'agafuniko ka glycerine. Iriya glycerine abakobwa bakoresha bafungura amavuta yo gukaraba. Nurangiza uvange neza cyane bifate, ngira ngo bivanga minota 10. Ibyo byose vanga minota 5 ugashyiramo pause y'iminota 2 ukongera indi minota 5, ubwo bihafata minota 12 kureri yawe na parufe byafasha. Hanyuma ikindi kizagikeneye ni ugushyiramo igikakarubamba. Ngira ngo ntugomba kurenza byibuza garama 100. Uzishyiremo uvange neza cyane, naho uzavanga nk'iminota 10. Nurangiza uzafata amavuta ya avoka nimba uyafite,
ni amavuta ahenda ariko kugira ngo ukore shampoo nziza cyane ifasha umusatsi wawe kumera neza ni ngombwa kuyashaka. Uzashaka naho garama 20. Uzabanza ushyushya amazi wenda udutasi 2, namara kuba yashyushye cyane yo ntago ari akazuyaze, ushyiremo ya mavuta ya avoka, banza uyavange neza cyane, ya mavuta ya avoka se nkacika intege, nurangiza ufate ya mazi uyasuke mu isabune yawe, uvange mu gihe cy'iminota 10 kugira ngo avoka yacu ikore muri ya shampoo yacu. Ngira ngo nta kindi kizaba gisigaye ni ukuyitereka mu masaha 5, tuyita ngo ni amasaha kugira ngo shampoo ihore, produits zikundane cyangwa se zumvane. Nyuma nurangiza ufata igikoresho cya kajerekani, hari ubujerekani bwa litiro 1, hari ubujerekani bwa litiro 5, bizaterwa naho ushaka gushyira shampoo yawe. Ushaka no kuyishyira mu kajerekani ka litiro 15 ukayibika neza cyane. Iba ari shampoo nziza y'umwimerere utapfa kubona ahandi kandi wakoze neza, yizewe, umuntu wese uzayiha wese azagushimira, cyangwa se umuntu wese uzayibona umuntu wese uzayikoresha cyangwa uzayibona azavuga ko wamuhaye shampoo nziza cyane. Ngira ngo isomo ryacu nahari tuyishoreje, ariko tukwibutse ko ibi ni ibikoresho nkenerwa cyane mu ngo ariko bihenze, ushobora kwikorera bikaguhendukira kandi ukabikora neza ku kigero nta wundi muntu wapfa kubigukorera. Ngira ngo ku Mubumbe Official ni kamwe mu dushya twazanye ko kwigisha abantu gukora produits zo mu rugo. Mutwihangane ntabwo turabasha kubona ama video menshi cyane, ariko umunsi ku munsi tuzagenda tubasubiramo ari amasomo mu gihe twamaze kubona za kamera n'abaterankunga bacu bazitwemereye tujye tubagezaho amashusho meza cyane, tubikora neza cyane mubireba, ariko mwihangane kuba muri iyi minsi tugikoresha amafoto n'amavideo make cyane. Ku gitekerezo cyangwa inyunganizi watubaza kuri ya nimero yacu 072 072 99 20 cyangwa se kuri Facebook twandikira ku Mubumbe Chris, cyangwa kuri page yacu ya Facebook ku Mubumbe Official. Ngira ngo minsi mike turashyiraho na Instagram izaba yitwa ku Mubumbe Official kugira ngo tuzabashe guhora tuganira n'abakiriya bacu. Kimwe mu bintu twishimira nuko tuganira n'abakunzi bacu nakwita abakiriya bacu, mudutera imbaraga zo gukora mu gihe cyose mutwereka ko mukunze ibyo dukora. Rero ntago natinda, ariko igihe ari nuko tuzakomeza kubafasha kandi tukabafasha kugira ngo mubashe kugira ibintu mikorera mu rugo utarinze kujya kubigura mu masuperi marisha cyangwa se mu mahahiro agiye atandukanye. Ngira ngo ubutaha tuzabigisha uburyo ki bakora glycerine. Ubukurikiye nabwo tuzabigisha uburyo ki ushaka kwikorera inzoga ku bantu bakunda kabyere cyangwa se wine making. Ngira ngo kugeza kuri uyu munsi wa none tumaze umukunzi wese wo ku Mubumbe Official ari tayari yo gukora. Njye nababwiraga ku Mubumbe Official twizeye tudashidikanya ko kugeza kuri uyu munsi wa none umuntu wese udukurikirana cyangwa se umukiriya wacu cyangwa se inshuti zacu cyangwa se we muntu ukeneye kumenya ibijyanye n'inganda nto, tumaze kwizera tudashidikanya ko muzi gukora neza isabune cyangwa se liquid soap making. Kuri uyu munsi wa none tukaba tubazana isomo rya shampoo making, ubutaha tuzabaha glycerine making, ubutaha bukurikiye tubahe wine making ku bantu bakunda akabyere cyangwa se agacupa. Ngira ngo umunsi ku munsi tuzagenda tubaha produits zigiye zitandukanye. Ikindi tubizeza ni uko umunsi twamaze kubona kamera tuzatubikora neza cyane, mubibona amashusho meza cyane. N'amasomo yacu tuyite ko ari akagaruka, tumere nk'aba mwarimu wigisha ariko agatanga n'ikizamini, ariko icyo kizamini nkazabafasha kugikora kugira ngo tubashe kubinoza neza mu gihe twamaze kubona kamera. Dushimire buri wese utekereza ku Mubumbe Official kugira ngo dukomeze tubahe ibintu bigiye bitandukanye. Dushimire Ramira Ubuzima TV aho twifashisha studio yabo no ku bitekerezo bigiye bitandukanye dukura ku mboga zabo. Ngira ngo numwe mu bantu badufashije kumenya ku kijyanye n'ibikakarubamba, ku bijyanye na avoka n'utumaro twatwo, tubyifashisha natwe kugira ngo tubashe gukora shampoo n'isabune nziza cyane utapfa gukura ahandi. Dushimire umuntu wese dukurikira ari mu ntara y'Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba, Iburengero rwabyo. Dushimire umuntu dukurikira kandi ari mu mujyi wa Kigali, abo ni abantu bari mu Rwanda. Dushimire abantu badukurikira bari Burundi, Tanzania, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Dushimire abantu bose badukurikira bari mu Buhinde, Pakistan, India, Ubufaransa, mu Bwongereza. Dushimire abantu bose badukurikira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dushimire abantu bose badukurikira bari mu bigo bya Caraïbes.
dushimire wowe wese wakoze subscribe ariko ugakanda kuri kariya kantu kameze nk'inzogera kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bibagereho, kandi ni inkunga ikomeye bidutera imbaraga zo gukora no gushikama. Hasta la vista, Imana ibarinde. Moon Official, a place to learn more with us.